Kugira ngo mubashe kwinjira, nizere ko iki kirere n'imvura imaze gukubita hasi nta kintu na kimwe iguhungabanyijeho. Cyane rero. Gusa muri ibyo bikombe bitatu bafite babitwaye kera, 84, 85. Akabaho yarakaniye avuga ko byanze kunze ino kipe ya APR aza kwikora revenge ndetse n'ibikombe byose, ngo nta n'umwe wo kurekura. Nshuti Innocent comeka agapira kwitonda Rebaka funga. Kwitonda Rebaka anyura muri humye defense ekipe ya Kivu Sport. Das. Leonidas umunyamakuru. Ubwo buryo bw'igitego rero, umupira uvuye hariya kwa Nshuti Innocent, areba gato uburyo Baka yarahagaze, nta nubwo ryari shoti mu by'ukuri ariremereye cyane, ariko kuba bamuhaye iriya espace gato yo kubona izamu, urabona ko barangayeho gatoya. Umubundi kwizitonda Rebaka umupira arawutera, Kimenyi Yves ntiyabasha kuwufata, akaba ari umupira wari utakajwe rero n'uyu mugabo witwa Nordien. Icyo uwo rero ni umupira witwa Nordi yatakaje, hanyuma Nshuti Innocent akina umupira ku ruhande awereza Kwitonda Rebaka. Kwitonda Rebaka aritambika neza, akoresha intirere dipiye n'ukuguru kw'imoso, umupira uhita ujya kuri promere. Kona za Kiyovu Sport zarumbutse, ariko byagoranye kugira ngo bazibyaze umusaruro. Iyo ni kona n'urundi mu kanya rwateye uwitwa Tsera kubitaga. Witwaye neza arekuyemo hariya urutambi umupira, bijyanye noneho n'uburyo harimo nagwa n'iyo mvura, umuyaga, urabona ko umupira awuteye za kufura za ba Cristiano Ronaldo yateraga asa nkaho yubitse, ariko umupira ukagenda. Babyita gucimba. Aha. Umeze nk'ukubitiye. Gukaragara ku ruhande rw'ibumoso rw'amahina. Abasore nka Banzuka. Yayikaraze Yunus arazamuka akorera umutwe na burashinga gatoya, umupira agenda ukubita igiti kizamu hejuru, witwa Kimenyi Yves aze kuza guhindukira azamuka bizu kiriya giti kizamu kuko kiramurokoye. Atasiyo, uwitwa Christian baramucenga agwa hasi, ntagarane gudushwirira. Atasiyo, shoti hoho Kanyarwanda oji biracyakomeka fuyaje sho funga. Front witwa Riyad Nordien, ngubwo uburyo bwa mbere bubanje kuboneka. Christian azamura umupira hariya, Yunus akubita umutwe, ukubita ku giti kizamuye, umupira uragaruka, bahita batera umupira imbere bihuta cyane, uwitwa hariya Riyad Nordien ndetse na Bozi Fred baragundagurana umupira, usanga uwitwa hariya kapiteni Soromogo Alvis, kapiteni w'ikipe ya Kiyovu Sport, acenga umutwe, Christian asigara akumbagurika, rekura umupira imbere y'izamu, Abedere akuramo ishoti, biranga, Kanyarwanda asubizamo, biranga ukuramo, uwitwa Picha agiye gusobyamo biranga, ariko Frodo arababwira ati muvuge muvuyeho. Kiyovu Sport 1, APR 1, match y'indu isuranga. Uwitwa Christian ino match ntazayibagirwa. Reba kubisa akantu k'akokoronyonyo agwa hasi, ntagarana nk'udushwiriri 12 twose twagendeye rimwe. Yewega yewega yewega. Uwitwa Christian bamukubise Christian icengo. Arakumbagaye. Baramubwira bati aguye nk'igiti batemye, ni ukuri kw'Imana. Iyi ni kanyo. Yewega yewega. Ati n'undi munsi iyi Wari kanyo bwabone uzajya uyirota. igiti Reba, reba, bagikatishije reba, reba. imashini. Reba kanyo iriya niyo bita bamukubise kanyo. agakoronyonyo Umusore amwambika wazamukiye cobo. Umusore wazamukiye ari malariya, aramubwira ati Agwa nk'igiti ngewe batemye. Umupira nakinnye Yves yanoje nkiri mutoya, Sunrise ikangirira icyizere, Kiyovu Sport ikangarura mu rugo mu Biryogo. Ntabwo ikipe nzayivirira. Amakipe nka Rayon Sport amushyizeho ubwatsi, Serumogaranga. Kimwe kimwe. Aka gakoronyonyo bakubise Christian do aguye nk'igiti batemye. Urabona imashini ikasa igiti, ntabwo itinzamo, ni ukunyuzaho. Aguye nk'igiti batemye. Uwitwa Serumogo wese akubitaga santire hariya, kaza mu kirere kamanuka, umupira ujya muri cafouillage. Uwitwa Oci atera umupira, Pierre yari yakoze ibye. Froduwari yabahise baramubwira zimaze kuba. Ubu tumaze kubona Kijyamo kurarira. Yewega, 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 ibi ni ibiki Nyarugenge? Uwitwa Didier avuga ko barimo kurarira abakinnyi b'ikipe ya Umusifuzi wa kane wo hagati bari bagomba kuza gukiza umuntu. Uyu Jamel we ararya indi karita, uyu Jamel ararya ikarita. Ariko reba, ariko umuntu uri gutwara Jamel, reba umuntu uri gutwara Nefati Jamel Team. Ariko ibi bintu ntabwo byumvikana. Reka tubanze turebe kuko hano Kurarira kwabaye. Reka turebe. Bakatera ishoti. Reka turebe. Urabizi, ushobora no gutera ishoti wasimbuka umupira. Uyu usimbutse nayo iba ari geste, usimbutse uri muri offside nabwo ishobora kubayo. Reka icyitwa ishingu. Ewega, yewega, yewega, mbega match, mbega match y'amagasa, mbega match y'umuriro! Iki kikwereka ishyaka riri hagati y'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'ikipe ya APR. Amakipe yombi uno mwaka yifuza igikombe. Abafana hari b'ikipe ya APR bose bati bu bu bu.